kandi guhagukubita wajya kubura naho ubwo ari umubita se muri uru Rwanda rwa Kagame Rwanda yego ni ubuse uri mu nzu ya Kagame sha follow trust tv Nimuze gutekereza ko ari ikibazo cyane igihirahiro mwese murakireba yego ariko urakize script yacu niyo nifashishije kugira ngo tuba ariyo tunyuramo nuze gushaka kwigana Rwema cyangwa Shema cyangwa Teta wowe ukumeze nuko uvuga nuko ukina nuko ubabara nuko wishima nuko useka ubari kubigenza sibyo Oh, ushobora kuza kunyigana ugasanga biratunaniye kandi wende ibyo bari kubishobora. Teta arajya kureba Rwema. Noneho musomere aka karindwi. Iya karindwi mwegerane gutya musambane n'uyu mubyeyi. Hanyuma ndivimbino. Ndivimbino nawe. Imuntu witwa Divine uyitwa Ime ntimumuzi se aba barabafasha ugira ikibazo icyo cyose ari gusoma mwegera aba bantu menye niba hari ikibazo bafite mubafashe iyi session imuntu yitwa Mamuzi mugambi wo mumubonye nawe ni umukinnyi wacu araza kubafasha buri muntu wese ufite ikibazo nyine yumva bitari kujyamo cyangwa arakabaza mubabaze mbere yuko mumaze dufate nk'iminota ingahe kuri ako gasession ko gusoma no gufata ibintu iminota itanu irahagije wowe urabifasha kuri note gusa wibutso dada na Divine baraza kubafasha ugira akabazo ako ariko kose bafashe hari ubwo ushobora kuba uri gushaka kumbaza ngo ibintu mbifate uko biri simbivuga uku nuko nugira icyo kibazo kimubaza mwumve nuko babivuga mwumve niba ari sawa umuvune Casting, auditions, guhitamo abakinnyi nyine bazakina za nkuru, bazakina ya filime mubona mugakunda cyangwa mukayanga bitewe n'ibyo mukunda. Iki cyiciro cyitwa casting ni kimwe mu byiciro by'ibanze bikorwa mbere y'uko abakinnyi bajya kuri set. Kuri set naho bakinira filime. Director cyangwa se umuyobozi wa filime, uyobora ikorwa rya filime. Ashobora kuba ari uhitamo abakinnyi uretse ko n'ahandi henshi cyangwa se henshi hatandukanye nk'uko mubizi ibyo mwumva n'ibyo mwabonye hari igihe haba hari umuntu ushinzwe guhitamo abakinnyi gusa uwo yitwa casting director atandukanye n'uyobora filime gusa kenshi na kenshi uyobora filime ni nawe uhitamo abakinnyi ariko uyu muntu uhitamo abakinnyi akabahuza n'ibyo bazakina akareba niba bijyanye cyangwa bitajyanye akareba tuyu nguye ari karate yishimate asekate arwanate yirukate akora gutya na gutya ate ese bihuye n'ibyanditse bihuye n'ibyo umukinnyi azakina ababireba bakabikunda cyangwa se bakabyanga bitewe n'uko afite role yo kwangwa cyangwa afite role yo gukundwa ahangaha iyo tuvuze ibi ngibi nuko benshi mu bakina filimi bakora ibintu bibi abantu barabanga ndetse bakabanga cyane bakanyura mu muhanda rimwe na rimwe aho bahuriye n'abantu bamwe bakajya kwihisha abandi bakagwa igihumure ndetse hari n'abaterwa amabuye bazira ibyo bakinnye ariko mu by'ukuri batiyandikiye ndetse batihaye casting director iyo arimo arahitamo abakinnyi afata ya nkuru cyangwa se inyandiko igaragaza filimi yose irimo abakinnyi bagahamagara abantu bakazaza hanyuma bakazaho bazahitiramo abakinnyi hagakorwa icyitwa auditions bagahitamo buri mukinnyi ujyanye na buri role niba ari umugore umukecuru umusaza umusore inkumi uruhinja buri kimwe cyose kiri muri filimi gitoranywa mbere y'uko filimi itangira gukorwa casting abantu baraza benshi batandukanye maze wa undi ushinzwe guhitamo abakinnyi akabashyira mu myanya ndetse
akareba icyo umwe ashoboye kurusha undi ndetse n'icyo ashoboye cyane bakarushanwa. Ni nk'amarushanwa kuko ushobora gusanga umwanya umwe ukeneye gukinwaho n'umuntu umwe nyine haje nk'abantu barenga ijana kugira ngo baturamwe muzakina uwo mwanya. Ngaka kazi ka casting director maze akagenda yorienta cyangwa se ahikerekezo nk'uko mubivuga mu ndimi z'ikinyarwanda kandi twese tubivuga tukanabyemera. Yamara guhabwa wa mwanya awukwiriye agatangira gakina. Aha ngaha aya mashusho mubona aha turi uko mubona bimeze barimo barahitama bakinnyi barabatoza mbere yo gukina ibyo bakina, mbere yo kwerekana icyo bashoboye na mbere yo kwiyerekana biyerekana imbere ya kamera ndetse bereka casting director icyo bashoboye. Barabanza bagatozwa ariko ababishoboye bababwira ibyo bakina bagahita babikora. Kukubwira ibyo ukina ugahita ubikora ndetse ukabikora neza, ufite amahirwe menshi ndetse n'amanota menshi yo kuba ari wowe watsinda. Reka mbareke mureba aya mashusho yose mubikurikirane kuva bitangiye kugeza birangiye, maze numara kubireba urajya hasi muri comment utubwe niba wakunze ikiganiro cyacu. Ntubura cyafite impamvu yo kumushindikanya kuko nawe narafashe kuko shuri ku ngufu. Ntabwo mbigushinja ariko nanone nandi uruvugiro ubusa ku musozi. Basi nkore iki kugira ngo nkwemeze ko ntaba mbeshyerwa? Nta mpamvu yo kunsobanurira. Nsobanurira umushinjacyaha. Ureke kuvuga ibyo wavugaga kuko urabizi ko bifite umumaro. Sinzi niba wumva icyo kintu.
ibyo uvuga urabizi neza ko ufite umumaro ariko umugabo wawe ntashaka kubyumva kandi urashaka kubivuga bikarangira wabyumvise ikibazo mufite rero ni umwana ku ishuri bari kwirukana buri munsi Menerivare yavuze kandi uyu mugabo ubundi biragoranye kwaba hadafite amafaranga ntabwo wumva aho ari uri mu bibazo bibiri icyambere eske ntabwo umwe inzoga uba wayanywereye cyangwa igisubizo ndakibonye uyajyana mu bagore nibyo nakubwiye abagore uzi ko nta numwe muri ahura uretse kuba uvuga uti imana yaremye abagore itabaremeye gukubitwa ubundi wakamukubise nibyo twagiye aha action uratangira nyine Mire papa dia. Mire. Sekunde bana. Oya, oya ntagara kukureba na. Ubundi se ko ndeba uri hano urashaka iki? Nanje kureba kazi hari kibazo cyabaye. Diane nyine bamwirukanye amafaranga nayo kandi bagireje ibizamo. Ibyo bibazo byanyu bya buri munsi bidashira. Ibyo bibanda birambiwe ndabirambiwe. Ako papa dia. Wajubanza ukabumva n'imamba. Kintu cyose umuntu arakubwira ukamwituri nabi. Oya, buri munsi bibazo. Wenda niba hari n'ikintu nagukoreye kibi, twakwicara tukabicoca, ariko tukazajya dufatanya mu burere bw'abana. Ushashaka ko turera amayibobo? Ibyo bibazo n'abana bawe, ibyo bibazo genda. Mva mu maso. Okay, give the power. Give that power, Vuga. Vuga, butiki, ushaka iki? Ngewe tujye gukina. Kandi ngenda kubita. Nge na mikino ngira buri. Twagiye. Ngaho vuga. Niriwe nyine. Wowe kuwiriwe. Kunyitambitse? Kandi ubwo ubona ko umuntu ananiwe. Urankeneye. Buri genda kubwira utahekereza ndagukikereye. Nushaka kumva ibibazo biri mu rugo bigende bite? Gutahakare no kumva ibibazo bihurirahe. Birahura kuko nuza twaryamye se bizagenda bituzamenya ikibazo gihari ruto hanyuma ntaje nimwaryama ubundi iyo bwije abantu ntabwo baryama turaryama ariko hari ibibazo bimaze kuguto vuga rasa ku ntego urashaka iki bagiye mbabarira umwana bamwirukanye uzi ko wageze mu wa gatandatu aziga gute okay Minerva leza abaye ikibazo urabize ariko ko n'amafaranga mfite bagiye amafaranga ukorera ryari ntabwo murya ntabwo mwambara ntabwo mumesa ntabwo mukaraba ntabwo mucana mwebwe ntabwo None utsubira wige kurya. Nawe umujyana age kurya. Yashiraye kutanywa inzoga. None ze kumva ntanywa inzoga nyine numva nyashya. Yamaze no gusaza nabi ntabigenzane. Ngo? Maze gusaza. Ngewe wowe. Ngewe. Hanyuma iyo ushashe amafaranga aragenda se? Oya jya mu bandi bagore. Nagiye kuri pause. Mama dia. Kazanteza shitani wowe. Papa dia. Wasubira wanyura ikimuga kandi warashuri muzima. Nubundi nabaye cyo. Uso mutima ndawufite. Mbese uzagwe ku bana papa dia tuzajya duhora amaha yanda usa ntabwo muzi bameze nkawe give the power give it Sekera ntiwankumburaga ndagukumbura ariko hari gihe urusha karibu ufite icyo ushaka kuvuga kubera iki wumva ko burigihe ndi buvuga ikibazo urugo mana yanjye uyu munsi urashaka iki ndashaka ko nyine tuganire niba dufite byinshi byo kuganira ku cyane Icyo bivuze buri muntu wese afite ubuzima abayeho. Umuntu ararakara avuga neza cyangwa nabi.
ntabwo watukana udasanzwe utukana ariko ushobora kuba ufite inshuti zitukana abaturanyi batukana cyangwa babanye nabi niba ukopera mwabyumvise yego nibyo ngibyo urumva nk'uyu nguyu niba ashari wa mutambi kurusha akajya kwisha munsi y'igitanda hari aho bigera bikaba ngombwa ko ashakisha abandi umukubita urushyi nawe agahita aguha urundi ati bata ariko Kristo abigenza gute wamukubise ati he namubonye amukubita ikigingi n'umugeri wa nawe agahita abikora gutyo ni ukugira ngo nibyo udashoboye wigane ibyo abandi bakora iyo uri gukina bisaba ko wakina imico yawe yes ariko n'igihe biba ngombwa ko ukina ibitari ibyawe sibyo kandi ushobora gukina n'umugome nakina n'umuntu mwiza nakina bankubita nkajya kwihisha nanakina nkubita nanjye nkakwishyura cyangwa nkakina nkudiha njyenyine utanyishyura rwe waje tugataha ariko teta oya mvuguke oya urabivuga ubihereye he ariko ndakeka amasaha abibonye ntagaragera none se ubwo urimo urakora iki ko nduzi nta kazi ufite teta narabikubwiye ko ibintu byo gutaha amasaha y'akazi atageze byo ntago ari byiza ariko urantangaza umva gatoya teta umva gatoya ubu ngubu reba aho amasaha ageze aracyari mu gihe cyo gukora so sinzi impamvu ushaka gutaha noneho iyo nta kazi ufite wicara mu biro ngo amasaha akundagire nyumva gatoya akazi kawe ntiwakarangiza nyumva teta Tesharwe sawa Mbezi teseshimo daho urakomeye yimeze kumbe utishimye byageze gutera murari zawe ndabona ari nkiya cyane nago bisanzwe bitu tuhaze twazo kise kandi sha niko se witegura kumba pejo bundi uritegura kumba papa afite tuyo tubazo ushaka kwitwa papa w'umwana byabindi narakubeshyaga ibi ibyo wa mukobwa waje kujya umuganga dusanga imenyetso afite atari iby'inda ahubwo ibya marariya umugabo uratinyuka ukabeshya ikintu nka kiri aya reka nkubwize ukuri ntabwo icyo ari ikintu cyo kubeshya urumva ari ibintu byo kubeshya koko nanjye ikibazo tinyuka ukubeshya umuntu w'umugabo mugenzi wawe ikibazo nanjye ni ukuvuga ngo uburyo byagaragaraga namunaga ari inda afite uburyo byagaragaraga Belize ariko ngewe mu gitondo sinamubonyera ngewe nabonye nta kibazo afite kubera ko afata imiti ubu ngubu nyine umubonye wanjye mbona nta kibazo afite ko numva ukomerewe niyo mpamvu ubona nta morali reka rero nkubwire ni ukwihangana buriya agahoza ahura n'ibyo bibazo wowe ni ugutegereza kugeza igihe imana izakwihukira ikagoboka kana wifuza naho ubundi ntiwihebe bizacamo ntugire ikibazo mpamvu urenda mu cyangwa kugira ngo ukure mu rujijo ariko niba yarabonye n'iyo miti niwe nta kibazo iyo ni ugutegereza ni ahanya gasani none se biriya kutabyiye ari igeno ry'imana biragoye iyo twegere mikoro hanyuma muze gusa tuzamure feel free nta kibazo na kimwe gihe ikigambo ni ikizamini kuri mugiye gukora we ikintu cya mbere cyakagombye kubatsindisha twumvikane mbanze ni nakibabe icya mbere mufite kibashyigikira ni ukuri iyo muza kuba mutaba abakinnyi bikora umuntu ararondoranzwa muri ba fizikali bivuze ngo uko mugaragara inyuma mwakina bivuze ngo niba muri abakinnyi ni mukine muduhe ibyo mufite mo imbere gusa ni icyo gusa dusubiremo sene yacu teta byagenze bite kutarasinzira ariko nabonye nawe utarasinzira ariko nanubu uracyafite gushidikanya ko kuko naryamanye na jori
Gwe ntagombe gushinja. Ariko nanone nduri vukira ubusa ku musozi we. Eh. Basi nkore iki kugira ngo uwemere ko nta gahunda afitanye na Jeje. Ntabwo ari ngombwa kusobanurira. Buriya ibisobanuro bya nyabyo zawe umushinjacyaha. Eh, sawa. Ka, ugiye gushwa. Arakintu ibyo ngibyo nakubwira ngo ugomba kugira ubushinjacyaha. Nakubwira ngo urabishinjacyaha ubushinjacyaha. Wowe urahita utangirira abo sasa. Nibwo ugiye kutwereka bya bintu wavukanye kwa babyeyi bawe. Yavuga muri filimi. Muzi ko munagirwa n'ibintu bibiri se. Heritage binavana ku babyeyi amahano ubwitonzi n'umutima mubi cyangwa mwiza akanagira ikindi kimwe cya environment ahantu atuye abantu babana ibyo bakora ibyo bavuga numva ko bavuga ngo n'umubiri wo kugenda nakubwira uri we nkuko uri kugenda n'abajura mu minsi mucyuziye ni icyizere mbahaye muzabigerageza n'icyumweru kimwe mu cya kabiri uzatangira kwiba ntabwo uzi ibi uzahera ku igi gukora ibyo ushoboye washobora no guhisha icyo kintu cyitwa environment ntabwo uri we ikiba kigize umuntu cyane ni environment uko abaho ibyarya umwuka uhumeka harimo umwuka ibiryo amazi abantu amabuye ibiti amashyamba nibyo bigira umuntu kuko uri ubyaye umwana muto ukamujyana mu ishyamba agakurana n'ibikoko niyo yaba asa nk'umuntu avuga nk'icyo gikoko babanaga n'imico iba ari iyo ngiyo umuntu ahuye arakurya ntabwo aba yumva ko uri umuntu bivuze ngo ikigero kinini umuntu kigize umuntu ntahaba n'ibyo akora ariyo mpamvu n'ubu natwe turi kubasaba kwikopiya mukisanisha n'abantu mutari bo nabyumvise uhita utekereza uwo mubana ese ko harya iyo bamubwiye nawe bigenda gute kumva wowe ntiwabishobora ariko okay niba njye njya kwihisha reka nkubitu sasa wowe nabikubwira ibyanze ko nze ntabwo nganye gutyo utaramenya umugabo wawe ushwanye n'umugore cyangwa barwanye cyangwa se abaturanye n'ibindi batu bati kandi kwa mugore uri nshinga amatwi uze gukoresha amagambo ngiye mfite amagambo akomeye ushobora no kubimubwira ntazakana ariko ukoresha amagambo yawe umwumvisha ko arashaka kugufungisha nakomeza gutyo uzamwica uri kubyumva sinzi niba ubyumva make ndakoresha umujinya yego n'umujinya nana gutera umujinya mwene ndagukubita nyine ariko ntukubite kuko urabona afite imbaraga nyinshi cyane ibibazo turashaka kubona warakaye noneho nawe ntumworohere ewane nije kuvuga ngo tumwe bazadukandamiza twihangane hihi ga nkubita se niba uri umugabo nkubita nziranye na kana urumva baragutambika ibintu nk'ibi nawe nyine ntumuro action hera hahandi wari umubwiye ngo uzabisobanura mu mushinga cyane action ngo winsobanurira ibisobanuro byimbitse uzabibwira ubushinjacyaha ushinjacyaha nisa none ariko ubundi uranshaka icyo umugore we ndashaka ubutabera ubutabera ushaka uwo mwana si uwo mwana ubundi hari video ufite ubusanzwe video niyo yonyine ushaka ariko ubundi wakwemeye ukuri ntabyo nakoze warabikoze niba utarabikoze ufite ikihe kibazo kiri gutuma uburana aha kandi ubwo wagukubita wajya kuburana ahubwo ari unkubita se muri uru rwanda rwa kagame rwande yego ubu se uri mu nzu ya kagame shaka ni mu gihugu cye hawe rekazi gihugu cye nakugira inama gufunga umunwa wawe kuko ntudafunga mu kanya ndakubwira ntabwo nawufunga warenganyije umwana uzi ko guhohotera ariko uwo mwana uvuga uwo mwana uvuga nawe wagiye hafi sheri bite ugize neza neza musa mbona amaso yatukuye sanagwe ko maze iminsi ameze neza uri kwa muganga yego warwaye se agene nari meze neza bikubwiye ariko nawe urabizi uburyo njye nawe tubanye nkumva cyane shiri gusumva nabyanga kuko rero witegure kuba papa papa ngiye papa akwije kunyira komedi hano no ntago ari komedi shiri ibyo kubwira ni ukuri ko ntati kuki ukunda umwaka wose dukundana si utangiye kunyihakana
noneho ubu ngubu ni njyewe ubonyeje kugereka ibyo bibazo byawe. Gusa ugiye kuneza famiye yawe. Nabaye umute koko. Nta soni, utangiye kunyihakana. Ngo ngukiye. Utangiye kunyihakana. Ngira usubiremo. Ngo njyewe. Wowe wowe. Nse menyetso biriye byerekana ko njya gutera. Yego ibapuro ndabifite. Niyo nda uri kunyereka. Ibapuro ndabifite. Tugende kwipimisha. Ahubwo witumwe. Kandi urabizi ko ari wowe nje nawe duhorana. Kanyigende. Opfa mana yanjye ko. Se abahungu bikigiye babaye bati. Nakundi kanihangane. I'm going to go to the house. Njye urabizi. Utambwira ko nkoze ibibi. Utambwira ko nkoze. Ibi nkoze. Ibi ngibi. Ndera abatarabanje. None se ntago ari wowe. Ntago byemera. Uje kunera ama stress. Ntago byemera se. Umva mfite imisara bamwe. Oya sheri burasa basi gatongo bwira. Na yanjye. Trust TV, the art of entertainment. Follow Trust TV.